Nongye kwa suza wavandi mgeo mwuri wose nizereko meze neza chane nange meze neza uyu munsi rero ndagira ngo mbabwire ibintu biri ku mutima wanjye ndagira ngo mbagire inama nyayo kandi isobanutse impamvu ki utagomba gushaka. Hold on, ntugire ngo nkubujije gushaka. Buri muntu wese afite amahirwe, afite chance zo kugira ngo agire urugo rwe. Ariko uyu munsi ndagira ngo nkubuze ntuzibeshye ujya gushaka kubera yuko hari ikintu gitumye ujya gushaka. Gushaka si ibintu byo kwirukankira na buri muntu wese. Ntugashake kubera yuko wabonye urungano rwagiye rwose ukaba ari wowe usigaye inyuma nta wundi muntu uri kubona. Ukabona groupe wagenderagamo, ukabona abana bose mwiganye, ukabona mu rusengero niwe usigaye inyuma, ukisanga uhagaze wenyine nk'ururimi ukumva uti it is what it is, nanye ngomba kugenda kubera yuko ubonye pressure y'urungano cyangwa se pressure y'inshuti zawe bose bagiye, ugasanga uti nanjye reka mpitane uwo mpitana nawe, reka mbyihutisha bive mu nzira kubera yuko ntago ari njyewe ndasigara inkuru ku musozi yuko ntari nashaka, reka mbijyemo nanjye. Mu by'ukuri ufashe decision itari ikuvuye kuri roho kubera yuko hari ibintu biri muri environment urimo akaba ariyo bigupushinze kugira ngo ubijyemo. So ntuzashake kubera yuko ubonye pressure ivuye bacuti bawe cyangwa se aho uherereye, haba ku rusengero, haba muri communauté, bikaba ariyo ntandaro yawe yo kuvuga uti reka nshake. Ntuzakore iryo kosa, ntuzakore ikosa ryo gushaka kubera yuko ababyeyi bagushyizeho itutu, ababyeyi bagushyizeho pressure nyinshi cyane. Ugomba gushaka imyaka yageze, ugeze muri 32, ugeze muri 34, ugeze muri 28, ugomba gushaka, ugomba kutuvira muri uru rugo. Iyo uri umuntu mukuru mu by'ukuri hejuru y'imyaka 18, ugasanga ubana n'ababyeyi bagatangira kugushyiraho pressure yo kukubwira ati sohoka, genda hanze, ujye gushaka abantu, rongorwe, urakuze, ufite imyaka 30, abagabo bageze 40, ariko muri wowe wumva ko utari ready, utari wabona wa mu queen, utari wabona wa mu king, wumva yuko wifuza kugira ngo mubane nawe. Ntuzakore ikosa nk'iryo ngiryo ryo gushaka kubera yuko ababyeyi bavuze, abavandimwe bakubyiye bimeze gutya na gutya, kubera yuko ubona yuko imyaka yakugendanye ariko muri wowe igihe cyawe kitari cyagera. Baca umugani mu Kinyarwanda bati uwitonze arya ibihiye. Ni byiza kurindira ukabona wa muntu wawe, umutima wawe unyuzwe, wa wundi uvuga uti uyu niwe nari ndindiriye kugira ngo mbane nawe akaramata. Ntuzavuga uti ndangije ishuri, ndangije lisanse, ndangije doktora, ariko nta mugeni nayo nabona, nta mugabo nayo nabona. Rindira uwawe arahari, uwitonze arya ibihiye. Ikindi ntuzashake n'umunsi n'umwe kubera yuko wagize chance zo kuvuga uti banteyinda, none ndabona nta yindi chance ngiye kubona, reka ngende mwitureho kubera yuko ntakundi. Mu by'ukuri habayeho se ibintu bitari ngombwa ko bibaho, ntago mwigeze mukoresha agakingirizo ukabona yuko utwaye inda itari iteganyijwe kugira ngo ibeho, cyangwa se ukavuga uti uyu muntu mu by'ukuri ndabona nta gahunda mufitiye, ariko kuko habayeho iki kibazo reka mfe kumujyaho. Ntuzakore iryo kosa kuko nujya gushakwa n'uwo muntu uzi neza yuko utamufitiye urukundo, ariko hari ikintu cyatumye icyo kintu kiba, akaba ariyo mpamvu ufashe iyo decision kugira ngo umusange. Mu by'ukuri nta munezero n'umwe ushobora kubigiriramo. Rindira umuntu wawe, wifata uko ushoboye kose, ntiwiyandarike kugira ngo hataza kubaho izo kazi baho zatuma ujya gushaka kandi bitari ngombwa yuko ushaka. Ntuzirukanyire gushaka kandi kubera yuko wabonye ibintu biri gutambuka, wari kugenda mu nzira se, hari famiye se uzi, ubona umunezero barimo, ariko ntuzi ibiba bigenderwa mu rugo rwabo. Hanze barakeye,
kuri social media ba postinze ibintu wabibonye, wabonye abantu ba postinze save date, ukabona kabisa ni ibintu biryoheye ijisho, ukabigenderamo muri emotion, ukavuga uti kuko nabonye bariya iri ya couple meze kuriya, kuko nabonye ibintu bya bya postinzwe, kuko mbona izi couple zimeze gutya, ari nk'ama couple menshi ubona nko kuri ama Instagram ibintu muri make, ukabona ko ari nk'ama rose, ukabyihutishamo nawe rero uvuga uti you know what, reka mbijyemo kubera yuko ndabona byose ari umucyo. Muri makeya kuba ari umucyo hari preparation bigomba gusaba kugira ngo ubanze kugera muri icyo kintu. Ntuzagendere rero mu maranga mutima yawe ufata decision nk'izo ngizo mu byukuri utari wabona umuntu ubona yuko akwiye kugira ngo koko mufatane ukuboko buzi yuko gufashe nyako, atari ibintu byo gufekinga, ahubwo ari ibintu byubaka kugeza ku ndunduro, kugeza ku mwisho wanyu. So mbere yuko ushaka rero ntuzigereranye n'abandi uvuga uti reka nanjye njye gushaka kuko mbona yuko uriya byamuhiriye, kukuriya mbona yuko akomoka muri ya muryango iyo babashatsemo akenshi bibarambira, reka nanjye mbijyemo. Uzagenda ushake uzi neza yuko umutima wawe uri ready kandi wabonye umuntu koko ubikwiye yuko umwambika iyo mpeta, uvuga uti reka tumarane ubuziraherezo. Ntuzihutire gushaka kandi kubera yuko wumva yuko ubuzima urimo butari comfortable, ukumva yuko nuzanamo uriya muntu mu buzima bwawe nibwo uzumva yuko azaba akujuje. Mu byukuri uzaza n'umuntu mu buzima bwawe ushaka kugira ngo mwuzuzanye, apana wowe kugira ngo aze akuzuze. Uri umuntu se utita ku bintu, uri umuntu udasohoka, uri umuntu utakora n'importe quoi, ariko ukabona uriya muntu abikora, asoma ibitabo, uriya muntu ajya ama vacances, uriya muntu akora ibintu bitandukanye, ukumva yuko namara kukuza mu buzima aricyo kizagufasha nawe kugira ngo wihagurutse. Ntuzarindire rero kugira ngo ujye gushaka umuntu uzi neza yuko aje kugira ngo ahindure ubuzima bwawe, ahubwo uzabanze ubuhindure kugira ngo naza muzakomezanye muri etape imwe cyangwa muri direction imwe. Ushaka ntago ari imikino, ni ikintu gisaba patience nyinshi cyane, ni ikintu uje ni nk'ishuri murindi ugenda kwiga mu byukuri. Ntago uvuga uti mvuye mu wa mbere nsimbukiye mu wa gatandatu, uva mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatandatu, no mu rugo nuko nguko. Iyo ubonye ku munsi wa mbere ubukwe burabaye mwinjiye mu rugo, akenshi biba ari nk'ishuri ugiyemo. Uriga kuri mugenzi wawe, imyifatire ye, ibikorwa, ibintu byinshi urabibona muri beginning iyo jani muba mutangiye, ibintu byose totalema difera uko wabibonaga bikire muri fiancée. Iyo byinjiyemo akenshi usanga ari indi somo, ari indi chapitre. So niba utari washaka uri aho ngaho, banza making sure uti niki gituma nshaka kugira ngo ninjire muri ibi bintu, ese ndi tayari, ese mbaye nujuje ibi bintu bishobora kuba byanyubaka, kuba naba umugabo wuzuye mu rugo, kuba naba umugore wuzuye mu rugo. Yagendeye kuri emotion uvuga uti kuko nabonye kanaka yagize ibi ngibi, kuko nabonye afite ibi ngibi, niyo mpamvu ushaka gukora ibi ngibi. Ukumva muri makeya wowe nyine urihagije, ukumva yuko ugiye kuhura n'undi muntu ya uzagende ushake, ariko utari wabigeraho uzawurindiriye wumva koko koko uri tayari. Naho ubutaha rero Imana ibarinde, niba ukunze video niyo yibagirwe ku thumbs up, ikindi sharing kandi usubscribing kuri channel yanjye kugira ngo ujye ubona video nk'izi ngizi zibubaka umunsi ku wundi. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose, bye bye.